Yesu ashimwe bene data, twongeye kubasuza mu kiganiro cyacu Menya ukuri, abagikurikirana bari hano mu Rwanda, abagikurikirana bari hirya no hino ku isi, twongeye kubaha ikaze. Izina ry'umwami wacu rikomeze guhabwa icyubahiro. Nk'uko rero dukunze kubivuga, ijambo ry'Imana rirabitubwira muri Yohana 8:32, haratubwira ngo namwe muzamenya ukuri, ukuri kuzababatura. Rero nayo mpamvu rero y'iki kiganiro, kugira ngo twungurane ubumenyi, twungurane gusobanukirwa ibintu byinshi bitandukanye bigendanye n'urugendo rw'agakiza ndetse n'ubuzima bwo mu mwuka. Imana rero ikomeze kubagirira neza abakunze gukurikirana iki kiganiro. Uyu munsi rero nabateguriye topic ivuga ngo ivuga ku bazimu, kumenya ubwoko bw'abazimu badukurikirana cyangwa se bakurikirana umuntu, ukamenya ubwo bwoko bw'abazimu, ukamenya aho batera baturuka, ukamenya ndetse n'uburyo wabibohokaho. Reka rero dusome ijambo ry'Imana riri muri Ruka ibice 10 umurongo wa 19. Dore mbahaye ubutware bwo kujya mukandagira inzoka na sikopiyo n'imbaraga z'umwanzi zose, kandi nta kintu kizagira icyo kibatwara rwose. Iyo usomye iri jambo rero, Bibiliya igaragazamo ibintu bitatu cyangwa se ubwoko bw'iminyuka kategori eshatu, ubwoko butatu bw'iminyuka tugomba guhangana nayo. Uwa mbere bayishyize muri kategori y'inzoka, inzoka rero igereranywa na Satani ubwe. Ubwa kabiri ni Scorpio, Scorpio rero igereranywa n'abadayimoni. Ubwoko bwa gatatu ni imbaraga z'umwanzi zose. Imbaraga z'umwanzi zose harimo ingabo za Satani zitandukanye, hari indi myuka batashatse kuvuga muhangaha, hakaba haziramo rero n'iyo minyuka yitwita abazimu. Abazimu se ni bwoko ki? Abazimu se ni iki? Abazimu mbese badukurikirana bate? Rero nk'uko ijambo ry'Imana rero ribitubwira, riraduha isezerano ritubwira ko nta kintu na kimwe tuzaba, ahubwo twebwe twahawe ubutware wo kandagira Satani n'abadayimoni n'izindi mbaraga z'umwanzi izo arizo zose. Twareba rero se ubundi abazimu ni iki? Abazimu bishatse kuvuga iki? Hari igihe abantu babyitiranye n'abadayimoni, ariko abazimu batandukanye kure cyane n'abadayimoni. Abazimu rero ni iminyuka y'abantu bawe cyangwa se abantu bacu bapfuye batakiriho, abantu batakiriho bahoze ari bazima, turabana, turagendana cyangwa se turabamenya cyangwa se baratubanjirije, barangije barapfa. Iyo bapfuye rero hari igihe iyo minyuka igaruka mu buzima bwacu, igaruka hano ku isi bitewe n'impamvu nyinshi zitandukanye, wenda turaza kugenda tuzireba. Abazimu rero batandukanye n'abadayimoni. Abadayimoni niba nizangabo za Satani cyangwa se imyuka aba bamarayika Satani yayobeje bamanukanye mu ijuru, maze Satani amaze kwigomeka barabohanwa, Imana irabaca. Icyo gihe abo nibo badayimoni, ariko abazimu ni iminyuka y'abantu bacu bapfuye batakiriho. Mu muco wacu nyarwanda rero dushobora kubona ko abazimu bashobora guturuka mu ahantu hatandukanye. Hari mu muco wacu nyarwanda hari abo twita imandwa. Imandwa nakunze kubasobanura ni abantu bagiye bakora ibikorwa by'ubutwari, bagaragaweho n'imbaraga z'indengakamere, bigatuma abandi bantu babashyiramo ibyiringiro. Bamaze gupfa rero icyo gihe ntabwo sosiyete yacu cyangwa se sosiyete nyarwanda yemeye ko bazimye. Oya, bavugaga yuko bazimiye ariko batazimye. Ndagasubiramo, barazimiye ariko ntibazimye, bivuge ngo bimuriwe mu bundi buzima cyangwa se ahandi hantu runaka. Yego, kuko bagiye bakora rero ibintu by'ubutwari, bakumva baramutse babiyambaje, baramutse babahamagaye, baramutse cyangwa se no kubera ibihango baga baragiranye, bakumva ntibabarekura burundu. Icyo kintu rero kigatuma habaho umuhango wo kubandwa. Si nkomeza rero kuvuga imandwa, nazivuzeho mu biganiro byatambutse amoko yazo.
ariko nashaka kubabwira ko hari ubwoko bw'abazimu bita imanongwa rero n'abantu babaga bakomeye cyane bakoze iby'ubutwari cyane mu mateka y'igihugu cyacu noneho rero bakagaragarwaho n'imbaraga z'indengakamere bigatuma rero umuryango nyarwanda ubanongwa iyo menyuka cyangwa se uyigusha neza hakaba icyo twita abakurambere abakurambere rero ni abantu bajye batubanziriza mu bisekuruza byacu bya kure urugero abanyarwanda bagiramo katandukanye bagira abega abanyiginya abasinga abaziga abashambo n'abandi moko menshi atandukanye abenengwe n'ibindi rero umukurambere ni mwene uwo muntu cyangwa se mwene abo bantu baba barakomotse ubwoko runaka bwawe ukomokamo aho mu nkomoko yawe uva mu bwoko runaka rero hari abakurambere b'ubwoko abo bakurambere b'ubwoko rero baba bubashywe cyane niwe baba baratanze ubuzima kuri ubwo muryango wose icyo gihe rero iyo bapfuye ntabwo umuryango cyangwa se ubwoko bwabo bubibagirwa hari n'igihe baba baragiye bakora ibintu bitandukanye bituma bibukwa cyane hakaba icyo bita abakuru abakuru rero ni n'abandi bantu bagiye twashyira mu gisekuruza cya hafi cyawe igisekuruza mu nzu kuko habaho igihugu kikajya kigira ubwoko runaka ubwoko runaka bukagira inzu runaka ikagira umuryango runaka hanyuma umuryango runaka nyine ukagira ababyeyi bawo ababyeyi bakagira abana uko imbyaro zigenda zikurikirana ni ukuvuga ngo rero abakuru ni abantu runaka bo b'inzu kuri urwo rwego rwa gatatu inzu runaka y'ubwoko runaka abo bakuru rero ni abantu nabo tuba tuvuga yuko dukesha ubuzima dukesha ibyo dutunze dukesha mu muco wa kera bavuga ko babakesha inka babakesha ubutaka babakesha ubuzima babakesha urubyaro ibintu byinshi bitandukanye hakaba rero n'urwego rw'ababyeyi ababyeyi bacu ba hafi papa wawe mama wawe meno wanyu babugufi nyogosenge nyokorume so wanyu n'abandi abo bagiye bitaba imana okay bavuga ko bitabye imana ariko reka dukoresha ijambo ryo kuvuga ngo bapfuye batakiriho abo rero iminyuka yabo dushobora kusabana nayo dukoresheje imihango runaka turaza kuyibona imihango bakoresha hakabamo n'abavandimwe dukunda cyane cyangwa se twakundaga cyane twavukanye twagendanye hakaba none n'abandi bita inshuti magara wo mwahanye igihango abo mufitanye amasezerano abo bose iyo bagiye umuntu biramunanira kubarekura mu mutima we bikumva rero umwuka we agahora ashaka gusabana n'abo bantu nubwo batakiriho akibuka ibikorwa byabo akaba gira amagambo atandukanye akababwira ko hari ibyo basize badakoze wazabikora arumva aba bapudetinga rero turaza kwibona ibyo rero iyo moko yose y'abantu iyo bapfuye iminyuka yabo yabo bantu bapfuye yitwa rero abazimu ubwo twema dusobanura ngo abazimu ni iki icya kabiri ese abazimu batura hehe dukoresheje ijambo ry'Imana muri Bibiliya tubona yuko abazimu wenda cyangwa se abantu bapfuye hari ahandi hantu bimukira hari indi si bimukiramo hari ahantu birayitwa wenda yita paradizo wenda twabireba muri Luka 16:22 tukareba wenda esiyo paradizo cyangwa se abo bantu iyo bagiye muri paradizo biba bisobanuye iki ko imyuka umwuka w'umuntu wawe utakiriho mutakibonana igihe yagiye muri paradizo ese biba bisobanuye iki hano rero mu myizerere yacu ya Gikristo cyangwa uko bibiri bigaragaza tugende kuri ijambo ryo muri Luka 16:22 ni ya nkuru y'umugabo w'umukire na Lazaro w'umukene batugaragarije yuko umukire yagiye muri yagiye mu ikuzimu cyangwa se mu isi yo kubabarizwamo ariko iri spiritual hanyuma Lazaro agasanga Abrahamu akajya mu gituza cy'Abrahamu bavuga ngo bukeye umukene arapfa abamarayika bamujyana mu gituza cy'Abrahamu n'umutunzi nawe arapfa arahambwa iri jambo ngo arahambwa ku murongo wa 27 avuga ngo ageze ikuzimu arababazwa cyane yubuye amaso areba Abrahamu ari kure na Lazaro ari mu gituza cyo urabona yuko ahantu haragaragaza iherezo ry'abantu babiri batandukanye kandi
abo bantu babiri umwe bari mu buzima bumwe hano ku isi ngo umwe yatwawe n'abamarayika ajyanwa mu gituza cya Abraham ariyo si twita paradiso undi ngo yagiye yarahambwe ngo amanukira ikuzimu ngo atangira kubabazwa bitewe n'imirimo yakoze hano ku isi cyangwa n'uburyo yitwaye ku isi ibyo rero umuntu akora ku isi biramuherekeza bikana determina aho asoreza ubuzima bwe urumva rero aho ngaho paradiso wenda tugendeye kuri icyo cyanditswe na hantu hajya iminyuka y'abantu batakiriho bantu rero batakiriho twasoma wenda n'ibindi byanditswe byinshi twasoma wenda muri Luka 23:43 ariko aho ngaho ntaho tuvuga ni Yesu yari ari ku musaraba igisambo kikagira uburyo kimuhamya Yesu namubwiye ngo mukanya gato turabana nawe muri paradiso Yesu no yagaragaje uko hari indi si imyuka y'abantu yimukiramo we yayise paradiso iyo rero wamwumviye cyangwa se iyo wakoze ibyiza icyo gihe rero nanone tubona ahandi hantu iminyuka y'abapfuye iba imyuka y'abapfuye se iba hehe ahambere tukahabanye muri paradiso hawe imyuka y'abantu twizera ko bakoze neza cyangwa se bakiranitukiye imana hakaba nanone imyuka ijya ahantu twakwita mu isi y'imyuka y'abapfuye twabona cyanditswe kibigaragaza ahambere ni munsi y'amazi menshi turebona muri Yobu 26:6 reka naho tuhasome kugira ngo mwumve yuko imyuka y'abapfuye ijya ahantu hatandukanye kandi bisaba ngo umuntu abimenye kandi abyiteho abazi gukorana rero n'isi y'umwijima cyangwa se abazi gukorana n'isi y'imyuka bagenda bashobora gukorana n'iyo myuka bagatuma abantu basabana nayo biravuga ngo abapfuye bahindura umushyitsi munsi y'amazi menshi nibi yabamo umurongo wa 6 ngo ikuzimu hatwikururiwe imbere y'Imana na kirimburizi nta gitwikiriza afite ahangaha biragaragara yuko imyuka y'abapfuye bitewe wenda n'impamvu runaka ishobora na igira ubuturo under the waters cyangwa se munsi y'amazi menshi munsi y'inyanja zikomeye cyangwa se mu bihugu biri munsi y'amazi menshi aho ngo haturamo iminyuka y'abapfuye bibira none ko ngikagaragaza nka kuzimo aho satana atura aho umurimbuzi atura rero bene data iyo tuvuga isi y'abapfuye cyangwa se isi imukiramo imyuka y'abapfuye nanone ntabwo twakwibagirwa munsi y'amazi menshi aho n'ahandi hantu hakomoka cyangwa se hatura imyuka y'abapfuye ikindi twavuga kuzimu cyangwa se hariya muri Yobu tujya kwica cyanditswe tuvuga ikuzimu aho hari ubwo bibira ibyita igicucu cy'urupfu hari ubwo bibira ibyita urugobo rw'irimbukiro wenda twareba mu migani 9:18 Migani 9:18 nanone hagaragaza yuko imyuka y'abapfuye igira ahantu yimukira icyo gihe Bibiliya ihagaragaza nko mu gicucu cy'urupfu nko mu mwobo w'ikuzimu nko mu rwabo rw'irimbukiro icyo gihe nanone abazi gukorana n'isi y'umwuka cyangwa abazi gukorana n'isi y'imyuka icyo gihe bashobora nanone gukora gusabana n'iyo minyuka iba yaragiye kera cyangwa se abantu bapfuye kera ahandi nanone tubona imyuka y'abapfuye ishobora kwimukira bibiri hita mu mwijima biravuga mu maganya ya Yeremiya 3:6 ngo yantuje mu mwijima nk'abapfuye kera icyo gihe rero bitubona yuko Bibiliya igaragaza yuko abantu bapfuye cyangwa se imyuka y'abapfuye ishobora gutura ahantu mu mwijima cyangwa se bina none kongera kahita ahacecekerwa turebona muri Zaburi 115 17:17 baravuga ngo abapfuye ntibashima Uwiteka cyangwa abamanuka bajya ahacecekerwa no kuvuga ngo imyuka y'abantu bapfuye nanone ijya ahacecekerwa ahantu hatagira ibintu hatagira abantu n'ibintu cyangwa se ahantu hacecekerwa ahantu natwe tutaragira tutabasha sobanura neza cyangwa iyo umuntu abihishuriwe nanone kandi Bibiliya ikagaragaza yuko nanone ahacecekerwa mu rwabo rw'ikuzimu muri Zaburi 143 reka turebe ko Bibiliya ihita ku murongo wa 3 ngo nuko umwanzi yagenjeje umutima wanjye ngo yakubise ubugingo bwanjye abutsinda hasi yantuje mu mwijima nk'abapfuye kera iki cyanditswe rero nanone kiragaragaza yuko iminyuka cyangwa se ayo imyuka y'abantu bapfuye yimurirwa ahantu bita mu mwijima bita ahacecekerwa n'ahantu rero hatandukanye imyuka y'abantu bapfuye yimurirwa nanone kandi
tukivuga aho imyuka y'abapfuye ishobora kwimurirwa, dushobora kuvuga wenda tugendeye ngo nko mu muco wacu nyarwanda abantu bavugaga yuko cyangwa se muco imyizerere yabo gakondo yavugaga ko abantu imyuka y'abapfuye yimukiraga mu misozi miremire cyane mu birunga. Hari ibirunga rero bitatu byabaga bizwi, hari ikirunga cyitwa Nyiragongo, bavugaga ko cyajyagamo abantu batakoze neza bagahora bashyiteka byo ryose. Icyo gihe muri Christianisme wenda twabigiranya n'umuriro utazima. Hanyuma hakaba ikirunga cyitwa Karisimbi, ni ikirunga gikonje cyane, bavuga ko cyagiyemo abantu bakoze ibintu ariko bakagira n'amafuti donc batakiranutse neza ku mihango yabo gakondo. Icyo gihe bavugaga ko ari abantu bagiye batagwa neza, bagiye batabimfura mu buryo bwuzuye, bagiye batabandwa ngo baterekere bakurikiza imiryango mihango gakondo, bimukiraga rero ubuzima bwabo bwajyaga muri Karisimbi. Nicyo wenda muri Christianisme ivangavanze y'iki gihe, cyane cyane tubibona muri Eglise Katolike bita purugatori, nibyo twajyana purugatori iyo kizaga turi kivuga. Rero hakaba rero n'abandi babaga ngo bari imfura cyane, bakaba barakoze ibyiza, bafite ubutwari kandi barakurikije imihango gakondo, bo bibwiraga yuko bimukira mu kirunga cyitwa Muhabura. Ni ukuvuga rero ngo abashaka gusabanisha abazimu n'abazima hari igihe bahamagaraga iminyuka cyane cyane iri muri ibyo birunga uko ari bitatu, kuko niko bizeraga cyane. Ikindi kandi aho twabona haturi imyuka y'abapfuye ni mu marimbi twabibona mu marimbi, aho Bibiliya ivuga ngo ni mu iteraniro ry'abapfuye, ngo aho abapfuye bateranira, aho imyuka y'abapfuye iteranira. Icyo gihe rero cyangwa se twabibureba hano mu migani 21:16, ngo umuntu ujarajara akava mu nzira y'ubwenge azaba mu iteraniro ry'abapfuye. Uyu murongo uragaragaza ko abantu bapfuye cyangwa se imyuka yapfuye y'abapfuye igikora amateraniro, igihuza inama, igihuza ibintu runaka, ijya iteranira rero gukora ikintu runaka bitewe n'uwagize n'uwashatse gusabana nayo. Ibyo rero nibyo twavuga bikeya ku ahantu abazimu batura. Nkwibutsa ko abazimu atari abadayimoni, abazimu ni imyuka abantu bacu bapfuye batakiriho. Rero icyo gihe navuze yuko batura muri paradizo, nabisobanuye iyo bakoze neza, navuze ko batura mu isi y'imyuka y'abapfuye, aribyo bimaze gusobanura. Mvuze kandi icya gatatu, hari igihe abazimu baturana n'abazima bitewe n'abazima babahamagaye. Icya mbere, hari icyo bita indaro y'abazimu. Indaro z'abazimu ni akazu bubakira umwuka w'abapfuye bitewe n'uko umuryango wabigennye. Icyo gihe barahamagara umwuka bakawutuza aho muri uwo muryango, bakawutuza muri urwo rugo. Icyo gihe rero abapfuye cyangwa se abazimu babatuye mu ndaro zabo, mu ndaro bubakiwe n'umuryango bakomokamo, aho ngaho muri urwo rugo. Hakaba rero n'abandi badakora indaro bakora icyo bita uruhimbi rw'abazimu. Uruhimbi rw'abazimu ni ikintu bararwubaka mu nzu ahantu bakaruterekaho ibintu runaka, amata, inkongoro z'amata, bakaruterekaho inyama, bakaruterekaho imbuto runaka, bakabimurikira abazimu, bakabimurikira abakurambere cyangwa se abantu runaka. Hari igihe rero, icyo gihe rero uruhimbi ruri mu nzu iwanyu, ni ukuvuga ngo abazimu bo mu muryango barahamagawe guturana n'abazima. Hari ikindi rero, igihe umuzimu cyangwa se abazimu runaka batura mu buzima bw'umuntu runaka, mu ngingo z'umubiri runaka. Icyo gihe dukunze kubibona igihe muzabona mu miryango yacu ya buri munsi, umuntu avuka asa n'umuntu wapfuye kera, akavuka basa mu mico no mu myifatire no kuvuga n'ingeso n'ibyaha wa muntu wakora, ugasanga uwo mwana avutse abifite buri kintu cyose. Imikurire y'umuntu uriho igasa neza n'iy'umuntu wapfuye kera. Icyo gihe umuzimu mu Kinyarwanda cyangwa mu muco bavuga ko umuzimu wa wa muntu wa wa mukurambere wiyubururiye muri uwo mwana agaruka mu bantu. Ibyo ngibyo wenda ntitukabitindaho, wenda tushobora kuzabivugaho ikindi gihe mu buryo busobanutse, ariko muzajya mubona abantu
ukabona wenda bakavuga ati yowe aka kana karasa na nyirakuru we karavuga nka nyirakuru karasa na nyirakuru gafite imico nk'iya nyirakuru yewe naga gafite ubugugu nk'ubwa nyirakuru donc ibintu byose karaktere myifatire byaha ibyo ukunda ibyo uhitamo byose ugasanga birasa nibyo umuntu runaka wapfuye cyo gihe umuzimu abatuye mu buzima bw'umuntu runaka cyane cyane ko muba ahanini mwarahuje wamuhuje n'amaraso rero ikintu ngarutse gato yo kubaka uruhimbi hari gihe abantu batuba ku ruhimbi komuteri ngo bubake ikintu runaka bagishyire mu nzu ariko hari nk'umwanya bawumuntu wapfuye mu nzu urugero tivuge mwamufite nk'umubyeyi witabye wapfuye nayo ngo witabye imana wapfuye icyo gihe mugafata nk'ifoto ye mukayishyira ahantu runaka mukabiziririza mukumva ari kumwe namwe mukumva barabareba mukumva nyine donc mukumva presence ye icyo gihe uwo muzimu we ababana namwe mu nzu hari abandi rero baba bafite udufoto mu mashambure yabo hari abandi bafite udufoto mu matelefone yabo bakakareba kibuka ibintu byinshi kuri uwo muntu kandi akumva umutima we cyangwa se umwuka w'ubusabanye nawe mu kintu runaka n'igihe runaka ibyo byose rero bigaragaza yuko uwo muntu aba yasabanisha uwo muntu muzima aba yasabanisha yasabanye n'umuzimu ari we muntu utakiriho wo mu buzima bwe ni ibintu byinshi cyane rero hari abagumana imyenda y'abantu babo bapfuye akumva iyo wambaye afite iyo afite rwa rukundo yakundwaga n'uwo muntu yapfuye hari abandi bagumana impeta zabo bakumva wenda iyo mpeta yamwambitse tubwe niba ari umugabo cyangwa umugore wawe ukumva irasinyifiye ikintu gikomeye hari abandi bagumana amashenete y'abantu babahaye bapfuye donc ukagira akantu runaka k'umuntu wawe wagiye utakiriho ugirana na kubusabane bikagufungura umuryango wo gusabana n'uwo muntu rero urumva ko kubaka uruhimbi cyangwa se guhuza ubuzima bw'umuzimu n'umuzima bitakigoye cyane bishobora kunyura mu kantu gatoya cyane noneho hari n'abantu noneho babikora bitandukanye nk'uko navuze ko abantu baba no mu marimbi hari abajya ku marimbi akajya kumva y'umuntu we wapfuye akamubwira amagambo akamubwira ibintu byinshi bitandukanye ibyo turabigarukaho ni mu muhango bita guterekera abazimu icyo gihe uba watangiye guterekera abazimu rero guterekera abazimu ni nabyo dushaka rero gukurikizaho kugira ngo tunabisobanure ese guterekera abazimu bikomoka kuki ese guterekera abazimu bikorwa gute ese wowe nubwo uri umukristo ntiwabuterekera abazimu ukora umuhango wo guterekera abazimu icya mbere abazimu rero bashyikira abazima biciye mu bintu nka bitatu by'ingenzi harimo umuhango wo kuraguza umuntu araraguza iyo yatewe n'ikibazo bararaguzaga bakabaza iki yatewe n'iki bakaba bati nuko wenda so wanyu cyangwa se umukuru w'umuryango mudaherutse kumugusha neza icyo gihe rero iyo ndagu yashoraga abantu mu guterekera abazimu hari igihe rero biva mu muryango mu muhango wo kubandwa icyo gihe babandwaga bakabandirwa n'amajenerasiyo akurikira bigatuma imyuka y'abazimu igenda kuri generasiyo zikurikiye yeho bigatuma wowe utarabanzwe ushobora gushyikirwa n'abazimu bahamagawe icyo gihe babandwa cyangwa se baterekera umuhango wundi nawo tujye kugana wo muhango wo guterekera abazimu rero muri makeya ni ikintu gikomeye ni ikintu abantu bazima bakora n'umuhango abantu bazima bakora basabana n'imyuka y'ababo bapfuye bikorwa guterera ikintu cya mbere nabivuze hari igihe wubakira abazimu uruhimbi mu rugo hari igihe wubakira abazimu indaro ariko ubu ngubu ntibakibikora kereka batuye nko mu giturage babibasha ariko no mu mijyi no mu mazu manini hari ahantu abantu bafite ibyumba baterekereramo abazimu hari abantu baba bafite wende inguni runaka mu nzu idapfa kugerwaho n'abantu runaka ukabona hari hateguye ibintu by'imitako ariko bo bizi neza ibyo bakora icyo gihe rero umuhango uterekera byasabaga kubakira abazimu hanyuma ugahitamo umuzimu runaka uhagarariye abandi uri bunyureho ukavugana n'abandi bazimu bose ukabagusha neza ukabaha amakuru utuma bamwitaga ingabwa ingabwa rero ni umuzimu mukuru watoranyijwe kugira ngo uhagarariye abandi ukamubwira ibintu runaka akubwirira abandi ikindi
mu guterekera abazimu habagaho gutamba ibitambo cyangwa se bakabagira abazimu ni igihe bafashe wenda nka iminsi mikuru y'imiryango irabikora ikibiziririza nk'uwo buri mwaka bakabagira abazimu buri mwaka bakabagira abazimu cyangwa se buri kwezi cyangwa se ubitewe n'amasezerano uwo muryango ufitanye n'abakuru babo n'abakurambere babo icyo gihe hari n'igihe muzabona n'abantu mutu bari banywa byeri cyane cyane abantu bakunze kuvuga ngo inzoga ya mbere ngo yunyuguza ikirahure bakunyuguza bakanza kumena hasi bira ntabwo hari abantu babikora babizi n'abantu babikora batabizi kiriya ni ikintu cyo kuvuga ngo ntabwo nanywa abakuru bataranywaho akabanza gasuka hasi rero kugira ngo akuru abanze banywe asangire nabo hari abandi babikora babizi bagasomaho nko kumuheha bakabanza bagacira hasi icyo gihe rero babahaye abakuru n'ibindi byinshi cyane hari ufata ku buryo yatese akajugunya hasi akagira amagambo avuga n'utundi tuntu twinshi cyane dutandukanye rero ibyo ni umuhango wo guterekera abazimu rero hari n'ibindi bita bakoresha batanga amaturo cyangwa se bitewe naho umuzimu baterekera tuye bitewe n'ikibazo cyagaragaye mu muryango runaka hari giye bari indwara akavuga ati muzagushaneza umuzimu runaka hari igihe bitewe n'ikibazo cyagaragaye mu matungo mu mirima mu bigega n'ibindi byinshi ibyo rero hari igihe bahamagara umuzimu bitewe n'uko umupfumu yabivuze cyangwa se n'uko umuryango wizera uko abakurambere bakurikirana rero icyo gihe abazimu urabahamagara cyangwa se ukabagusha neza wabateguriye ibintu runaka bakunza gukoresha amata inyama isogi amasaka ibishyimbo n'ibindi bintu byinshi bitandukanye bitewe n'ibyo wahitiyemo umuzimu wawe hakaba rero ibyo bita gusetsa abazimu nabyo ni bimwe mu migenzo yo guterekera icyo gihe bitewe n'amakuru uterekera ashaka gutanga ushaka gufata amasaka ukayahekenya mu kanwa ukajugunya mu muriro wacanye uko aturagurika hari amagambo bavuga bati wenda seka gororoka nyumva umukurambere dore rwose haje umukazana mu muryango turamumuritse dore umwana twite turamumuritse dore havutse abahungu turabamuritse dore n'ibindi byinshi bitandukanye hari bagatanga updates z'abazima baha abazimu babavuyemo cyangwa se bakabasaba ngo wenda kanaka muzimu kanaka bakavuga izina rye dutsindira ababisha dore baduteye dutsindira ibyago dore byaduteye dutsindira ishyari dutsindira abarozi dutsindira ibintu babasaba kubarinda protection ibyo bintu rero nanone bisaba kugira ngo rero barabikoraga rero abacanira rero abazimu wenda bakavuga bati ducanye umuriro dore tukuzaniye umukobwa runaka bakamuvuga izina azahora gucanira icyo gihe ibyo biragushyikira bikanakuboha ugasanga uriho gucanira abazimu ukagirwa ifu y'abazimu ukaba nta muntu wakurambagiza n'abahungu ni uko nguko dore uyu nguyu niwe uzakuragirira inka niwe uzakumenya niwe uzagukamira niwe uzagira gute ibyo bintu byose rero bikurikirana ubuzima bw'umuntu atanabikoze akaba rero bisozwa no gutonora rero ni iki gutonora ni igihe wafashe bya za nyama cyangwa se bya bintu wari waterekeye abazimu ukabisangira n'abandi bo mu muryango icyo gihe muriye intonorano icyo gihe ni umuhango wo gutonora ibintu byo guterekerera abazimu ntabwo bikigoye kuri tekinoloji ushobora no guterekera kuri telefone yawe kuri stati yawe ya WhatsApp ushobora gufata umuntu wapfuye ukamushyira kuri WhatsApp ukagira amagambo umubwira umwapudetinga dore ndi inkumi dore nzakuzanira umukwe dore nubwo wagenda cyahari dore ukamubwira ibintu apudete z'amakuru yawe ajyanye dore nabonye akazi icyo byo wagombaga gukora nzabikora n'ugutakiro ugushobora rero guterekera kuri stati yawe ya WhatsApp ushobora guterekera ku meza yawe aho agafoto ka papa wawe cyangwa ka sokuru wawe ushobora guterekera hirya no hino mu nzu aho wicaye abantu bagusura yo dore uriya ni papa wacu disi yaradukunda guka muvuga ibigwi nk'aho ahari ukamubwira yuko nyine wagize inshuti nze uriho kugira ngo mumbone meze gutya nuko yaturize nuko yagize gutya nuko yago ukamuvuga ibigwi mu nshuti zawe zagusuye nicyo gihe rero nubwo ari ifoto uri kumuterekerera rero kugira ngo wowe wenda utanabizi ibyo byose n'ayo magambo biragukurikirana kuko ubuhuza ubuzima bwawe n'ubuzima bw'imyuka y'abapfuye nagiye mbasobanura yuko iyi myuka y'abapfuye igeze ku bazima nta kindi izana urupfu izana kwangiza izana gukenyuka izana kunyagwa izana inyatsi izana ibintu byinshi bibi igutwikiriza ikirere cy'urupfu ibyawe bigapfa amahirwe agapfa imishinga washakaga gukora igapfa mbese
ibintu nubwo wowe wumva ari byiza disari ukubabarira amarangamutima yawe ukumva ibintu byinshi cyane bitandukanye disi umwibukiraho icyo gihe uba wowe wafunguye umuryango w'abazimu bakaza ubuzima bwawe kwangiza rero twenda gusoza navuge ku moko y'abazimu akunze gukurikirana abantu even if baba banakijijwe iyo batabimenye ayo moko y'abazimu arabakurikirana hari tuvuge nk'abakurambere bo mu bwoko ukomokamo hakaba abakurambere b'igisekuru abakuru b'igisekuru cy'umuryango wawe hakaba tuvuge umukuru w'inzu ukomoka abo ni abantu baba bafite ijambo ku buzima bwawe bakaba ari abantu babaye mu mihango yo kubandwa no guterekera abazimu bakaba ari abantu barahindahiro bagasezerana amasezerano n'isi y'umwijima bakagira ibitambo batambira isi y'umwijima binyuze muri uko guterekera no kubandwa ibyo bakoze rero mu gisekuru za runaga bishobora kugukurukaho icyo gihe rero ubugomba gusenga ukabimenagura ndaza kubereka mu kanya iyo umuntu asenga yibohora uburyo akoresha hari gihe rero araba bari ababyeyi bawe nka papa cyangwa mama wawe bagakunda kugukurikirana wabibwirwa n'iki ni gihe ukunze kumurota hari n'igihe utamurota gusura hari n'igihe ubona wamusuye wowe hari igihe ubona muri kumwe hari gihe wumva presence hari n'abumva ijwi rye akumva aramuhamagara n'ibindi byinshi bitandukanye igihe yumva inama ze hari igihe mbese n'ibintu byinshi bitandukanye rero hari abazimu abantu bagomba kubohokaho ari nk'abazimu bagendera mu gihango gihuza imiryango runaka umuryango w'iwanyu ukaba waraturanye umuryango wo kwa kanaka bakanywana bakagira gute none bakaba bafite imandwa babandwaga zimwe cyangwa se bakaba bafite abazimu baterekeraga bamwe bakagenda muri icyo gihango rero ari gihe ababyeyi baba babikoranaga n'ababyeyi bahariya indahiro baraye zikaba zagukurikirana amasezerano bakoranye akaba yagukurikirana agusaba kubakorera hakaba tuvuge umuzimu w'umuntu wishwe arengana uwo nguwo akunze gusaba abantu guhorerwa cyane bigateza impfu mu muryango abasore bagakenyuka inkumi zigakenyuka inda zikavamo mwene abo bantu mwene nubibona mu muryango wawe uzamenya yuko murondorwa n'umuzimu wishwe arengana ugomba kwitandukanya nawe hari nk'umuntu nk'umugore wapfuye akenyutse asize nk'abana mu kinyarwanda bizeraga yuko akunze kugaruka mu muryango kureba uko abana be bameze hari gihe rero usanga ababyeyi bawe bagusura mu nzozi bagusura aho uri bagusura mu kazi n'ibintu byinshi cyane ugakunda no kubavuga cyane kandi barapfuye icyo gihe babaturanye nawe cyane ukumva presence yawe none ukajya wumva urashaka kubavuga ibyo rero bizana urupfu kunyagwa bizana gukenyuka ku buzima bwawe no kwamburwa ibintu byinshi bitandukanye hari nk'umuzimu par exemple umugabo wapfuye akenyutse asize umugabo umugore mutoya n'abana bato nawe bakunze kuvuga ko akunze kugaruka gusura umuryango we icyo gihe rero nimba hari gihe rero usanga agaruka agasanga abana be batameze neza akaba yatera abameze neza muri uwo muryango kugira ngo ababuze amahoro babe bakwita ku muryango we icyo gihe rero nubona imiryango hari nubwo umugore ashaka kandi agasenya hari ubwo abana barwaragurika ibyo biza n'ibyorezo n'indwara mu muryango cyangwa abana bakiri batoya hari abandi rero nk'umuzimu par exemple umugwagasi ni abantu baba baraguye nko ku gasi barapfuye wenda baguye nko ku rugamba barapfuye wenda kubwa impamvu zitandukanye bakagwa imusozi abo ngabo ngo ni abazimu batera amahane cyane bashobora kugukurikirana abantu rero bafite abagwagasi benshi mu miryango usanga bafashwe n'uruzerero kandi bagaterwa n'ubukene bukomeye n'amadeni akabije cyane icyo gihe rero nubibona ufite ubukene bukomeye amadeni akabije inyatsi n'uruzerero nta kintu ubamo stable cyo zabuterwa n'uwo muzimu hari ikindi rero nk'umuzimu bita umwangande ni umuntu wapfuye atabyaye cyangwa yapfuye ari ikinege abo rero bakunze iyo babaterekeraga bakunze kubagusha neza bakanabashyingira hari igihe uzabona ukora nk'ubukwe n'umuntu utazi hari igihe uzabona ugira abafiyanse bigapfa hari igihe uburondorwa n'uwo muzimu wapfuye adashatse nimba uri umukobwa hari igihe aba ari umugabo nimba uri umuhungu hari igihe aba ari umukobwa cyangwa se umukecuru wapfuye adashatse hari n'igihe rero abaterekera babivuga bakamugushyingira bakaba bagushyingira umuntu wapfuye adashatse kugira ngo umuzimu we kugira ngo bagire amahoro hari nk'umuntu wapfanye agahinda atotezwa wenda akaba yarapfuye avuma amagambo mabi umuryango hari igihe rero usenga watangira gusanga ugasanga uriho umuvumo w'umuntu wapfuye nabi mu muryango wawe icyo gihe rero ubimenye ute ubona ibintu byawe bipfa byose ugategeza amasezerano ukayabura hari igihe ukunze kubana n'abazimu kandi ukibona ahantu wavuye kera wabaye kera mu bwana bwawe
ukaharota ukahibona ukahakunda. Hari n'abantu baburanira udusambu twabo bakumva tuzirikanyije n'ubuzima bwabo cyane. Hari rero ibi abazimu b'amoko menshi, hari abo bita abazimu nk'umuzimu w'irembo, n'umusore wapfuye atarongoye urumva nta wagufata irembo wa mukobwa we nimba uri mushiki we cyangwa se n'umuma mu gisekuza barimo. Hari nk'umuzimu w'ikigirazina, kigirazina n'umwana wapfuye ataritwa izina zayo ku munsi wa munani. Hari abantu bakunze kurota babyara, hari abandi bakunda kurota bonsa, hari abandi bakunze kurota bahetse abana. Hari igihe koko abantu baba babyarana n'abadayimoni, ibyo tuzabibona. Ariko hari igihe akenshi baba ari aba bana b'ibigirazina, aba bazimu baba bashaka turo bashaka keya bakwiyitirira. Hari n'igihe babaterekera babagutwerera ngo baheke cyangwa se ubonse cyangwa se batwite cyangwa se ubabyare n'ibindi byinshi cyane bitandukanye. Reka rero dusoreze wenda kuri ibi ngibi. Rero abazimu umuntu nibona aho ibyo bintu mu nzozi, nibona aho imyuka y'abapfuye kera imusura, niyumvaho presence ya bene wabo, niwumva bakumbuye ukumva wajya kumusura kwirimbi, niwumva mbese cyangwa se niwumva washa ukumva ubuzima bwawe n'umwuka ntibitandukanye n'umuntu wawe wagiye, icyo gihe ubuzima bwawe buyoborwa n'abazimu kandi uraboshywe, nta kintu uzapfa gukora ngo gicemo. Rero tugiye kureba uburyo wakwibohora rero kuri abazimu. Senga se wabikora abikorute icyo gihe urasenga amasengesho abagizwe n'ibi bintu bikurikira. Icya mbere, usandaza ibirindiro by'abazimu, twabivuza aho abazimu batura, ibirindiro by'abazimu n'aho abazimu batura ukabisandaza ukabitandukanya nawe. Icya kabiri, umenagura indagu igucomekanya n'iyo mihango y'abazimu cyangwa no kwaho kw'abazimu. Icya gatatu, usesa umuhango wose wo guterekera abazimu waba warakozwe mu buzima bwawe no mu muryango wawe, ugasesa indahiro zarahiriwe abazimu, ukazitandukanya n'ubuzima bwawe, ukamenagura imihigo yahigi wabazimu ukayitandukanya n'ubuzima bwawe, ukamenagura ibitambo byatambiwe abazimu ukabitandukanya n'ubuzima bwawe, ugasesa imigenzo, imiziririzo n'imiziri iyo ari yo yose yaba yarakozwe muri uwo muhango ukabitandukanya n'ubuzima bwawe. Icya kane, ugatera umuzimu wihariye ukugendaho. Ni jye wenda ubona hari umuntu runaka wapfuye kera ukugendaho, cyangwa umuntu utazi ukunda kugukurikirana ubuzima bwawe no mu nzozi no mu maherekwa yawe, icyo gihe uramutera ukamumenesha ukamuvana ku buzima bwawe. Icya gatatu, ugomba gutera umuntu ukiriho ukora iyo mihango yo guterekera, ukamusandazanya n'ibicaniro bye n'izo nzi n'ibyo bintu byose akora. Icya gatatu, ukabohoza ibintu bitatu by'ingenzi. Uba ugomba kubohoza ubuzima bwawe, wowe ubwawe, inyenyeri yawe, destiny yawe, ukayitandukanya n'abazimu. Icya kabiri, ukabohora urubyaro rwawe, urubyaro rwawe ukarubohora ugatandukanya n'abazimu. Ikindi, ukabohoza ubutunzi bwawe nabwo ukabutandukanya n'abazimu, kuko mu guterekera batangaga ubuzima bw'abantu, bagatanga imbyaro zabo za generation, bakanatanga n'ubutunzi bwawe. Nusenga isengesho ririmo zino ngingo rero uko ari zingahe, uko ari esheshatu, uzasanga ubohotse kandi ub'umudendezo muri Kristo Yesu. Rero twahawe ubutware bwo gukandagira inzoka na scorpion n'imbaraga z'umwanzi zose, harimo n'abo bazimu. Rero nsoreje ahangaha mvuga ngo haguruka ufate inkota y'Uwiteka, witandukanye n'ibyo byose. Turagushimiye rero wowe wabanye natwe muri iki kiganiro cyo guhishura amabanga uburyo abazimu bakurikirana abazima. Rero Imana iguha umugisha cyane. Reka dusoze tugusengera. Mwami, turagushimye ko wabanye natwe, tuguhaye icyubahiro, turavuga gukomera kwawe n'imbaraga zawe nyinshi. Turakwereka buri muntu wese wakurikiranye iki kiganiro, umwiteho kandi umugirire neza. Nimba yaterwaga n'abazimu, umuriro wawe mu ijuru ubakongore, umenagure izo mbaraga zamutondagiraga zikuzimu. Turagushimye ko umubohoye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen.